Tudatinze rero, aka ni akamari nako ushobora kuza ukibikaho hano mu murenge wa Bumbogo. Urabona ko kari ku muhanda neza, uyu ni umuhanda gahagazeho neza, murabona ko uza uhita winjira, ni akamari keza rwose ushobora kuza ugatsindira ku mafaranga agera kuri miliyoni 4, zishobora kuvamo n'ibiganiro, ukaza ugatsindira aka kamari. Ni akamari rero nk'uko mukabona kari neza ku muhanda, gafite parcelle ntoya ntabwo ari nini cyane, imari hano mu murenge wa Bumbogo, murumva ahantu hari iterambere, ntabwo haba hagomba kuri aya mafaranga kuba hafite parcelle ngari. Tubageza rero no ku kibanza kiri hepfo yako neza gishaka miliyoni 3 na 500, ikibanza kinini kigera nko ku buso 600, gifite icyangombwa cyacyo cyihariye, murakibona ni ikibaya, ni ikibanza kinini cyane ushobora kuza ukagura, washaka ukabigurira rimwe kuko byose biradikanyije, ukagira hano ubutaka bunini cyane burimo n'iyi nzu, ku buryo ushobora kuzana miliyoni nk'umunani zikabisoza. Ni ahantu heza cyane ushobora kuza ukahagurira ibikorwa byawe kandi ukaba utuye neza, ukaba utuye mu buso bugari, tubibutsa ko hakiri mu buhinzi, imiturire ari haraguru gatoya kandi hakaba hari n'amazi, n'amazi arahari, umuriro ni ibintu bihari. Aha ni ahantu heza rero udakwiye gucikwa, hano mu murenge wa Bumbogo muri ka kagari ka Nyagasozi, ni ahantu heza. Rero mwihutire kuza kureba aha hantu, ni imari ziba zihendutse tuba tubafitiye, ziba zihendutse cyane. Aha rero reka tubereke n'utundi dukeya dushaka kubereka gatoya. Aha ni mu ihuriro ry'imihanda ibiri, utazibeshya rwose utinya gushora amafaranga hano mu murenge wa Bumbogo, uyu murenge wa Bumbogo ni umwe mu mirenge iri kwihuta mu iterambere kandi igifite uburyo bushoboka bwo kuba wagera mu mujyi wa Kigali byoroshye. Murabona ko ni ahantu haba hari movement zigiye zitandukanye kandi hari mu cyerekezo cyiza. Dore ya mazu rero twababwiraga, dore ngiriya, dore ngakariya hariya hagiye kugera moto, murabona ko atari kure ya bya bintu twababwiraga. Ni ahantu heza rwose ushobora kuza ugashora amafaranga yawe, nyuma y'igihe gitoya akaba ari kwikuba. Murakoze rero turabashimiye, mugire ibihe byiza.